yatangiye umwana wayo gucira abari mu isi witeka, ahubwo ngo yamutangiye kugira ngo abari mu isi bakizwe nabo. Haleluya, amen. So ayo magambo arasobanura ko tutagiciriwe witeka, twari duciriwe witeka n'ibyaha, ariko Yesu aje adukura witeka. Babyeyi beza, mwarakoze kutubyara, natwe tuzabaheza ishema ndetse n'u Rwanda rwacu. Ntituzacika intege, ahubwo tuzakomeza gukora iby'ubutwari kugira ngo u Rwanda rwacu turuteze imbere, kuko amaboko yacu ndetse n'imbaraga nibyo by'ingirakamaro mu Rwanda rwacu. Ababyeyi bacu, inshuti zacu, ari igihe umuntu nyine ashaka ibintu byo kuvuga akabibura, ntabwo ndabibona ariko mukanya ndaza kubibona, sibyo? Reka dusabe buri musamariya wese ahari ahaguruke kugira ngo twitegure kwakira abashyitsi. Abandi basigaye hasi mu bakomera amashyi cyane, barenga ijana, ariko ntabwo twari kubakira bose. Uyu munsi baje ari 60. Mureke twongere tubakomera amashyi.
uyu ni wo murimo Imana yaturemeye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo kuko turi abo yaremye, amena, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, amena. Rero mama w'amahanga, umubyeyi wanyu Pastor Vanessa yasungurije umuhamagaro w'Imana, umurimo Imana yamuremeye, imuremeye muri Kristo Yesu mwiza, niwo yarimo gusohoza. Yesu nashimwe cyane. Nazanye n'umukozi w'Imana yitwa Pastor Daria, dukora umurimo w'Imana muri ministeri yitwa Grace Room, iyobowe n'umushumba Pastor Julienne. Yesu nashimwe cyane. Imana yagiriye ubuntu, turagendana kandi ndabishimira Imana cyane. Vanessa afasha mu kigo yashinze. Abandi murabizi ko bashinga ibigo bakareba inyungu zabo, ariko akimara kugira igitekerezo, kuko n'ubundi igitekerezo cyavuye mu muhamagaro afite, ashaka yuko abana biga kandi bakiga neza. Biragoye kuvuga Olivia yarangije gutanga itangazo y'uko ibyo kurya byageze ku meza. Biragoye kuvuga hamaze kuvuga abantu barakurikira kandi bavuga ibintu bikomeye kandi ibintu by'ukuri